Yego di, nkuzanire bibero ngo agakoma cyangwa utamika ibere wowe. Agomba gutaha. Niko Kado. Wowe Donata. Do arumva se wajyaga amatwi yavuniye ibiti. Kado wo kada ruhinga. Karame mabuja. Karame. Karamizwe buhiri. Hita. Ndakaramizwa buhiri se byagenze bite none? Nese igikapu cyanjye mbikamo imyenda ko mbona ugisohoye. Mbona urenga amafaranga. Urandengesha se nakoze iki mabuja mbwiza ukuri. Ushaka gutongana nanjye? Nese natongana nawe kubizi. None ahubwo mbwira impamvu ituma unyirukana njye ntago nyizi. Njye naganira nawe se ngana iki nawe ufata igikapu cyawe ututa amafaranga naranyaguhaye. Mabuja nukuri ko Imana ibintu ntago wabinkora usi 7000 wampaye namaze no kunywera. Ubwo nibyo bigiye gutuma unyirukana. Ese birandeba njyewe wayanywereye nyine fa kubona yaguhaye. Basi njye mbwira ikintu uri kunziza gishaka. Fata igikapu cyawe utahe. Cyangwa barawe insubiza nzaruhahira. Yo, jya kuruhahira jya guhahira iwanyu harya nihenga ukagitumba jya gutumba indi ryiri iwanyu. Naguhaye amafiriti, naguhaye inyama, naguhaye icyo umaze guhaga. None niyo mpamvu utangiye kujya ubyimbijirwa wumva hano ni iwawe wowe. Ako mabuja mbabara ngiye twumvikane basi. Twumvikane nk'abantu bakuze, sibyo? Mbabara twumvikane. Vuga nyine. Mbwira nk'impamvu nk'eshanu zigiye gutuma unyirukana. Njye sindi kuganira nawe niko ndikukubaza. Naganiriye nawe gakeya ubwa mbere, ubwa kabiri, ubwa gatatu, nzakubabarira inshuro zingahe? Nese kubabarira umuntu bigira umupaka, eh? Umupaka wanjye rero ntabwo ujya urenga inshuro 3. Ubwa rubwa kangahe narengejeho 4, ubwa 5 byarangiye. Mabuja kora Imana wanga satani n'ubundi nzamura abakecuru iri. Yego. Imana yikorera satani ndamwanga. Ibyo biranazwi kuko fata inzira utahide na gate nta nubwo wafunze. Cyangwa kuki waba umuntu mubi koko? Ubwiza bwawe ntabwo bukwemera kuba mubi. Ni ukuri kw'Imana. Ubwiza bwanjye. Ubwiza bwawe ntabwo bukwemera. Wewe wankoreye iki kugira ngo ntazaba mubi kuri wowe? Igiki cyawe kizanye. Mabuja ni iki nakoze? Mbwira ikintu wanegetse nkanga kugikora. Ntiwumva. Numva se, niki gituma numva? Ntabwo wumva nakuyone kangahe? Okay mabuja reka dushake ikosa rituma numva, basi turyice. Mubwiye ngo iki? Mbura umuntu mbona ivumbi. Fate ubuca ntukaye nkubona urenga hariya. Nta nisoni. Uko utasimbizi, ukuri bugeri wanyu simbizi. Washaka ahandi akazi, wabigenza ute? Cyonse nuko ntabwo nta magambo menshi mvugana nawe. Naraye nguhembye. Ibyo ndi ntabwo gukumbwa ntabwo rero bindeba. Mabuja reka nkubwize ukuri pe. Ni ukuri kw'Imana. Ndakwinginze ni ubwa mbere n'ubwa nyuma nkora amafuti nkaya. Noneho ninzajya njya no kunyara nzajya mbanza nkubaza. Ninzajya njya no kurya mbanze nkubaza. Ninjya no kuryama ku buriri butari ubwa hano. Ni ukuri kw'Imana nzajya mbanza nkubaza. Ariko mbabarire ntunyirukane pe. Uragira ngo ngende mbicyomanzi no mangane. Ndimbwa. Ibyo byose uri kwivugisha biri hasi nk'amashu uko nawe uri hasi. Kumabuja nimba imbwa kuko urabona nzimarira iki. Mbwiza ugende ube nyakabwana watora amashashi wakiyo bakaguca akaguru wagira ute nagufasha hano nk'umwana wanjye byarakunaniye wanze kuba umwana mu rugo nta kintu na kimwe ntagukoreye uri kumva cyangwa ubundi byose mbisubiremo n'imyenda yanjye naguhaye ejo bundi n'inkweto ubisubiramo. Imyenda si ubwo wayitwara mama. None uri kwigira ibiki nagufashe nk'umwana mu rugo uranga warananiye. Mabuja njye reka nkubwize ukuri rwose ubaye uri umumabuja utagira n'impuhwe ubwo se urumva waba uri umuntu reba ukuntu uteye neza ukaba ufite amataye neza meza kuva hasi kugera hejuru ariko ukaba nta muhugiro ubwo si ibyo bintu wowe urumva ari byiza koko shana ukuri kw'Imana ku kantu ntabwo kaba kakugira mwiza ihangane ushaka ukuntu wajya ugira impuhwe muri wowe kuko ubaye ugira impuhwe n'umuntu uwo ari we wese mwajya mubana yajya atandukana nawe avuga ati sha cyakoze cyuzuye mu mabuja twigeze gukorana yari umuntu mwiza kuva yabaho ariko reka nkubwize ukuri ubaye utagira impuhwe nta n'ikintu ngiye waba umariye ubwo se urumva waba umariye iki byarutwa nkajya kuba imbobo yo ku gasi cyangwa ku gasozi n'ahandi aho ariho hose. Murashye nawe nkumariye inama ngo wakwemera ukagenda ubundi se cyamara cyangwa ko nakwirukanye fate bucya bundi ungaye nkubona urenga hariya yo ubundi se ubundi wowe umariye iki yaba mu buriri nta kintu umariye yaba guteka nta kintu umariye ubwo se ubundi nkaho umariye iki ahangaha rito nashimiye inzu nyibayemo njyenyine. Ako se koko mabuja ko wamfashije utanzi ubu noneho utangiye kumenya nibwo utangiye kuntererana nuko wangiriye ibambe koko wangiriye ibambe nk'umubyeyi. Yego disi ibambe bari kugirira nyabo nuko ibambe urarihawe shangirira ibambe nk'umubyeyi. Reka kunira isesemi. Ese ubwo kuko ndi kugutera isesemi utari kuruka se ngiye no kuruka ahubwo. Mabuja mfasha n'ukuri kw'Imana nta hantu mfite. Fatiye bucya ndugaye nkubona urenga ndumva utangiye kunira ikirungurira. Gira vuba vuba. Yego di, nkuzanire bibero ngo agakoma cyangwa utamika ibere wowe. Suguri gutera ndese umva wese ndabyara uri kumva sindariraho umwana ubwo rero ibyo byose uri kwigira kuri njyewe ni zero nta mwe z'abana njye nigeze ngira nyine iseseme rero reka kunyinya mu maso. Nese nunyirukana ndadenga. Toro mujye kuguka ku gasozi toro mugende wanze kuba nk'umwana mu rugo wanze kugira ikintu na kimwe ukora nkubona urenga. Fata. Totomba byagenze bite? Ko mbona uri kwitotomba inzira wayimarishije amagambo byagenze bite? Cya kigore si kinyirukanye. Kihe kigore se? Cya kindi nakoreraga ububoyi. Niyo mpamvu se mbona wikoreye nzaruhahira ngo uragiye. Aha ndore. Mbese mwapfuye iki? Ahise ngenda bizi ikintu twapfuye. Reba ukuntu nkora akazi neza, ndabyuka nkazinduka nkoza amasahane, bwacya nkabyuka nkongera nkakoropa inzu. Ariko reba arifasha aranyiruka. Wicaye hariya ngende njye kuvugana nawe mubaze ikintu gitumye kwirukana. Genda ndaje. Nuko Imana ungiriye neza wamfasha bigakunda. Ngaho wicara aho ngaho ndaje. Cyangwa uhagire. Sawa. Mwaramutse mabuja wacu. Yego. Siko numva ubyutse ufite umushiha byagenze bite? Nta mushiha mfite, urabona mbaye iki? Nta mushiha mfite. Kuzindukira aha ngaha se uje gukora iki? Muzindukira se siho mba, ahubwo mbwira kuki nkuzindukiye. Ariko nubwo nkuzindukiye nutangiye kuganira nabi rwose. Nyine rata nashaka kukwibariza. Ko wa mukozi wawe duhuye afite nzaruhahira byagenze bite? Nangatangaye, aje gukundegera. Namwirukanye yatashye. Mwese wamwirukaniye iki? Nabura mwirukaniye iki? Sinda yawe, nako nurinda yiwe. Namwirukanye naza gusanga umucumbikire. None se kuri kuvuga nawe wo mukabyara. Mubwiye nabi wowe. Niyo mbona kukubwira nabi genda ujye mu nzu yawe. Uri umuturanyi wanjye ariko genda. Gawe ugenda. None se basi wamwirukaniye iki? Rega abaturanyi baraganira. Nabura muhora iki? Wowe urandarurira umukozi. Namukoreye iki se kandi? Arateka agashyiramo umunyu. Akabarukanse imisozi arayimaze. Arashizemo isukari, arongera aragiye. Burasipinga ibyo nakazi. Cyangwa yaje gukina. Akagenda se none se buri gihe ubona ndi kumwe nawe cyangwa nyine nawe agiye gukemura utubazo. Wowe ntabwo ubyibuka ejo bundi mbafata hariya. Mugiye gusomana. Wambwiye ngo iki? Nyine urabona nk'umuturanyi tugomba kuganira. Niba waratubonye turi kuganira ngiye ndumva nta kibazo kirimo. Cyangwa niba waratubonye turi n'ahandi ari ibindi turimo ndumva nge ntacyo bitwaye. Nyine niba waranabonye nawe ukabizo yarakamaye ndumva nta bintu birenze. Sinzi impamvu yaba intandaro yo kumwirukana. Ahubwo se nicyo wamwirukaniye? Iyaba wenda ari nawe wenyine mwarayanaga, ariko aragira gutya nigiriye mu kazi niboneye igiplot ndirariye mu kabari nisindira ndatashye mu gitondo nsanze ndaya 200 hano iwanjye. Hano ni muri lodge, hano ni muri hoteli. Ubwo si ibyo ngibyo urumva nazabivamo. Namwirukanye natahaji iwawe ajye kuba ariho azajya kurayira. Ariko rero nubwo uri na mabusha ye wiwe, buriya hari ikintu atakubwiye. Rega uriya mwana ni n'imfubyi, none aratahage nta bavandimwe, nta nyina, nta hepfo, nta ruguru. Yaje kuba hano nyine avuga ati mbonye mu mabusha, none nawe uramwirukanye. Ubu se urumva ari bujye hehe koko? Njyewe ntabwo iyo seseme ya nyina niba yayiguteye ukumva ziragufashe, mujyane iwawe mucumbikire. Wowe ntufite inzu, nta mugabo ufite, nta mwana, mucumbikire mwakire. Mbese ngenda ndacumbikira imfubyi? Yego, njye sindazicumbikira. Njye sana ni muri orphelinat. Ariko nyine kubera yakoreraga wakihangana ugapfusha. Yego, yankoreraga gute? Akazi kiwe karangiye, namuhembye natahe. Karangiye se? Oya ariko nawe wagapfushije basi akongera akagukorera, yaza n'ubugoryi ukazamwirukana. Pfushe nde? Inkoko, urukwavu, pfushe iki? Napfushije yatashye. Oya akuse wajya ubu uri umuntu mukuru. Yego. Ubu se ari nkawe cyangwa ari nk'umwana wawe warabyaye agasigara ubwo wabyishimira yagaruka iwanjye. Reka nkubwire sibyo? Reka mucumbikire ijoro rimwe sibyo? Wenda ejo nawe uzamuhagatike atahe basi. Uri ndaya se ntarimbizi. Mucumbikira ahubwo umwibanire burunda kubera umugabo nawe umugore. Umugabo se ngiye namugeraga mfite sheri wanjye. Impamvu twabikoze ndetse twanabikoze rimwe sinakubeye. Ariko ngiye nuko numvaga gasonga kamereye nawe ndavuga ati rekaze n'ubundi akubiteho ni hahandi ntabwo kivaho. Nuko byagenze rimwe ryonyine. Urya ngo mugende butu. Nyine wowe basi mubabarire sibyo? Ndamucumbikira ijoro rimwe. Wenda ejo azaze numugira inama nanjye nkamugira izindi, ni umuntu mukuru. Urumva ari bwumva ayo mafuti ntabwo azongera kuyakora sibyo? Ariko tujye hamwe. Ntabwo byari byiza rwose kuba ryameze kuriya. Ariko ubundi makubeka nkubaze, uriya muhungu mupfana iki? Njye makubera njye nta kintu mpfana nawe, urase dupfana iki? Niba yaradomyeho rimwe n'ibyo na n'ikindi dupfana. Gusa nyine wakamubabariye wana. Yego ko nta kintu mupfana, uramugirira impuhwe nk'iziki n'iziki kuba yarakurongoye gusa. Ariko se reka nkubwire, yego nshimye ko twabikoze sibyo? Niba twarabikoze rimwe ako gaturu kamwe nawe nakubwiye ko nifitiye umusonga ari igihe nyine nawe uryama ukumva gusinzira byanze. Ndabizi ibyo sinabikurenganyiriza nanjye. None se yego ndabyemera narabikoze. We ntabwo mwabikoze. Njyewe numuboyi. Na rwese amadongo. Noneho mwana bikoze nanjye ndi no kumva. Sibye nibyo ngibyo. Nawe niyo mpamvu umufuhira rega. Nese ndakuyobewe wowe kuri yaduye. Njye mfuhira uriya. None niba utamufuhira se kuki wabazwa nuko yaje kunganira? Njye mbabazwa nuko yica iki amategeko yanjye. Ariko uri kunsetsa nubwo uri kwigira gutyo. Reka mariye iminsi 2 utamubona. Wikorera akazi kose buri kimwe ukikorera. Ushaka no kwiha isahani uyihereza. Nibwo uzabona ko yari akenewe. Kandi wibuke ko ujya no kumushaka wamushatse kuko wari umukeneye, none uramwirukanye, uko ni ukubara nabi. Umva rero nkubwire Makube, iyo nama warungiriye yari nziza, ariko nanone ndagira gute ngo tubireke ibyo bintu byose uri kugenda usudekamo, ntabwo ari byiza. Ikindi kandi urasi mwene nyoko, si mwene so, si bene wanyu, si n'umwana wawe, ufite ikihe kibazo? Twiganire ibindi biratubyihorera. Aha ndumva ubugize intambara ukabigira ibintu biremereye, kandi nyine iyo mubabarira byari kuba byiza. Mubabarira iki? Nawe ko nta mbabazi zihari hano muri uru rugo, byarangiye. Okay, naribe naye musizara ku gipangu mvuga ngo nje kukumvisha, aho kugira ngo nshwane nawe n'ubundi kubera we, kuko nanjye nifite umushira. Nabyo numvisha navuze ngo cyura inzererezi. Kuko mana yagasai sawa basi ngasigara muri urwo rugo rwawe. Niko ese uracyahagaze aha? Naho nta nubwo umva. Reka nkubwire rero, mabuja wawe yakaniye, sinzi ikintu wakoze, natakambye ndapfukama nkubaka buno hasi, ariko wapi, yanze ngo kuko wawe aravuga ati ngo kwa mama wawe. Nese ubu ndabigenza ute ko? Ubuse basi wowe wancumbikiye basi. Ego ko mana ya shaka ahandi hantu ujya, kuko ngiye ntabwo twararana nijoro, kandi n'umugabo wanjye ari buze, ubwo se urumva twakora jigijigi harimo umutuzo koko? Reka reka. Ako mana we, abanyakigali n'abana babi koko. Ubanze kungira impuhwe kuko nawe twabanye. Usuranziza iki koko nyabo? Wangiriye impuhwe basi ukancumbikiye. Abanyakigali ni danje, turi danje, none se uragira ngo bigende bite? Niba twarabikoze ubwo nicyo twapfanye, ubundi igendere nta n'ikintu mvuga nawe ubwo urabeho. Urugendo rwiza. Niko kadogo kararuhinga we wagasanga sina nakwirukanye, retse nze nkwereke ubundi sha.